Kuri uwa mbere tariki ya kane Gicurasi ubwo hafungurwaga ku mugaragaro bimwe mu bikorwa aho abantu basubirega mu mirimo yabo nyuma y'iminsi 43 bari mu ngo zabo bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Bamwe mu bacuruzi bakorera mu kigo gitegerwamo imodoka gare ya Nyabugogo bararira yo kwarika nyuma y'uko baje gutangira akazi kabo bagasanga bimwe mu bicuruzwa byarangije igihe naho ibindi byarariwe n'imbeba. Abakorera mu maofisi bo baje basanganirwa n'ibyondo aho guhera ku isamoya kugeza ku isayine z'igitondo bari bagikoropa ariko ubona byaburi umuti. Ibi ni bimwe mu byo badutangarije. Zajemo hari umwanda mwinshi zafashe amakarito zirarya ndetse hari n'igihombo kinini cyane byinshi mwasanze ko twabonye muri make nta kintu na kimwe kiri hano byinshi byararangiritse amaji ndetse kandi n'abakiriya ntabwo nabo mbaze ibintu nasanze byararangiye biri mu 1600 no kuri 1600 niho nasanze byararangiye nk'amaji nka amasinaks amabiswi n'ibindi n'ibyo nabiri byinshi bitandukanye alimentasiyo iba mutuntu twinshi gataratu kuzamura ariko ubu nibyo maze kumenya ariko ndacyashakisha n'ubundi no muri sitoke nabyo najyayo ndebe naho byari byo byose birimo ibyariwe n'imbeba nabyo biri ukwabyo byo ntabwo nari nakabibaze neza ariko nabyo birahari pe amasaha umaze hano wakabaye hano nka mbere wakabaye hano hari benshi cyane babyigana ariko akanya umaze hano nta n'umwe uhari rero sinzi usabe kuhangana nanone ariko nanone abantu ntibatekereze ngo twafunguye turimo turakora ibintu ubuzima zirimo ziraza nta zihari keretse wenda mu cyumweru gitaha cyangwa indi minsi turategereje zabayeho cyane usangaga harimo abantu ruvunge imodoka ari zose mbese muri make kuri buri wese cyamukozeho ingaruka nakuraga nacuruzaga alimentasi byarapfuye cyane kandi kugira ngo umuntu azongere abone igishoro gihagije ni ikibazo ibyapfuye amayahurute yarapfuye hari ibisambusa twari twasizemo nabyo byarapfuye byose nyine ntibyarangije amanda ububido bw'amata byose ni nka miliyoni wenda nk'ebyiri ni nk'ebyiri harasabwa kongera gutangira bundi bushyashya. Ku ruhande rw'abacuruzi bakomeza bavuga ko igihombo bahuye nacyo leta itagize icyo ikora barazinga bagasubira ku isuka bakaba ariho bahera basaba abakodesha aya mazu bibumbiye muri koperative ya RFTC bakabanza bakiyubaka bundi bushya kuko imbeba no kubicuruzwa byabo byarangije igihe ari kimwe mu byabateje igihombo. Izi akaba ari zimwe mu ngaruka za lockdown bari bamazemo igihe cy'iminsi 43 muri gahunda ya Guma murugo. Nasaba ko baba batwihanganiye wenda bakaza dusaba amafaranga yuko natwe twagize icyo tubona nk'uko wenda twatumenyeye cyangwa byose ibikorwa byose bifunguye. Turasaba leta nyine ko yakomeza kutuba hafi nk'uko yabikoze kandi tuzi ko ibyo badutekerereza ari byiza n'uyu mushoramari nawe tuzi ko wenda atajya kure ya leta bakumvikana bakagira icyo badukorera rero twasabaga ko leta yareba neza ikareba ko bano bantu ibyumweru bibiri byasigayeyo nibuze bagafungurira n'abandi nibuze tukareba ko hari urujya n'uruza rw'abantu babasha gucuruza
cyangwa se bafana gusabira abadukodesha nk'amazu kugira ngo batworohere ntibahite batwishyuza. Kuko ubu ngubu niba bumvise ko twafunguye ndakeka ko siko bizamera, ariko ntabwo turi gukora, twafunguye turizeye kugira ngo turebe ko hari kizagenda. Kuko iyo ugereranyije mbere uko byari bimeze na n'ubu munsi wa mbere utwereka, twumvaga twizeye neza umunsi wa mbere ko turi gukora. Kuko twageze hano saa 11 kugeza uyu munsi mfite amafaranga, kugeza aya masaha mfite amafaranga. Ubuyobozi bwa FTC n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bufite ino gare mu nshingano ntacyo baradutangariza. Nibagira icyo badutangariza, tuzabigaruka amakuru yacu ataha. Janvier Kamanzi, Semigabo, PTN TV, umujyi wa Kigali.